Bakabazanye. Akaza na ziriya zose buriya ni isoko. Ariko izi ziba zitaragurwa zose. Ziba zitaragurwa, ariko haba harimo n'izaguzwe nyine bategereje kuzazibaga ejo. Hakorera buriya iriya nka wayirya ukumva igifite icyanga. Reba ukuntu buriya biba bivuye nko mu Mutara za Rusizi, iraramye kuriya. Ziba zarapfuye kera. Biraramye kuriya. Byarapfuye. Byatanga. Niyo mpamvu uzarya inyama zavuye inanga ukumva nta cyanga. Ziza zasamye, noneho hari n'ivamo ikagira ngo yapfuye ntibashe gusohokamo. Urabona uri kureba Nyabugogo, ufata akaboko k'ibumoso. Reba nk'iyi ngiyi iri kubyina, iyi nka yo Iyi ngiyi iri ku ruhande. Amaguru yamanitse hejuru. Imagine. Ntabwo ziba zigenda. Wapi, ziba zavunaguritse man. Zananutse. Iriya nayo iri gushaka aho iseserera ngo ivemo, kandi izindi ziyitambitse imbere. Mbese umuntu amenya ize gute ko nka buriya igiye guhita yipfa? Kandi ubona zanditseho. Ntubona ko ziba zanditseho? Nibura ziba zije Bazandikaho n'amanimero. Hari igihe nyine umuntu aba yayimutumye, ikaza yanditseho nimero. Ubura nayo hari igihe aba azizanye kugira ngo avuge ngo nimero iyi n'iyi nayigurishije, iyi ngiyi ntiragurishwa, reba iriya. Inka ni inyarwanda. Iriya y'imbere. Iriya ni inyarwanda. Shareba ukuntu zireba i Kigali, nazo no kugera i Kigali zije gupfa. Erega ibure biri kuruhuka man. Ibure biri kuruhuka kabisa. Ko urugendo rw'amasaha nk'ane, atanu cyangwa atatu ihagaze, ivuga ngo inararamye, noneho bafata umugozi bakawushyira mu kanwa, hanyuma bakazirikira hejuru kugira ngo itinyagambura. Agahita hasi inyuma. Cyakora amatungo yaragowe. Sha, yaragoye mu byatanu. Hasi iyo tuba tutarya inyama, ibiboro byari kuba bifite ubuzima. To. Yanavunika. Ubu ni bwo buryo Abanyakigali baryamo inyama, ni uku ziba zimeze, nta cyanga, ntaki. Ikibi ni uko umuntu wenda yavuga akaraza kwicara nawe. Iriya iri kurwana isubiramo. Kuko iri kumva ntabwo irakandagira hasi ngo yumve ko ikandagiye hasi, iri kunyerera ikumva irapfuye neza neza. Ifite ubwoba cyane. Ubwoba iri gutitira. Ntabwo irabyumva. Amaguru. Ntabwo irumva. Amaguru kubera umwanya munini cyane. Nta nubwo irumva ko yageze iyo ijya kabisa. Byanze kugenda kabisa. Ngubu uburyo bapakiramo banapakuramo inka, zibagirwa kuri oporovi aho ngaho Nyabugogo, hano hitwa mu Ibuga, niho bazipakurura, niho baza kuzigurira ba nyirazo. Ngubu uburyo rero ziba zavuye mu ntara zindi. Ziba zasamye ziraramye, kugira ngo isohoke ni ukuyivuna umurizo, kuko ziba zananiwe, ziba zarambiwe. Rero nguko bavandimwe, ngizi inyama murya abantu bo muri Kigali ndetse no mu zindi ntara zatandukanye hegereye umujyi wa Kigali. Ngizi nka inyama murya buri gitondo cyangwa se babaga buri gitondo hano muri Atwoviya, ko ziza zimeze. Muzajye muvuga ngo simbura amakuru. Nyagasani akomeze kubaha umugisha, abahe ifunguro ribahaza ntabaye ribatera umurego. Wowe utarakora subscribe kuri Olivier Media TV, gerageza ushyiremo agatebe. Imana iguhe umugisha.